haha ha Oscar umwe utunganye umwe utunganye koko ha dutangiye tubona hano bazana ise wa Jumongo ari imbohe bamuzanye nabi ndetse n'imyirongo izivuga mama koko ese kuki bamuzanye ari imbohe ukurikira ni Oscar umwe utunganye koko barakosa gakosora yatwika bigakongoka bose barigaba nuko bamanutse ingota ingota muzosi ise wa Jumongo araziriki ati rwose ndi mubikore bose barigaba baraproteza agakobwa kazanye ise wa Jumongo ari imbohe asigaye umuhungu Jumongo yegera se Jetiri ari kumwe n'agakobwa ndetse na se arangije arahagarara ati se murashaka iki ati cyo dushaka se ndukibona Jetiri atushaka koko ko ngwicira iso mu maso we ni Jetiri ati rwose ati ibyo ndibibeho kuko ni data umbyara kandi ndamukunda cyane ico ni kiganiro Jumongo akomeje kugirana nande ati nta magambo menshi navuze ati shahasi arangije Jumongo arabireba aravuga ati ko ibintu byakaze aca bugufi ati ndamwica ese baramuziziki ukurikiraga filime Jumongo aravuga ati rero atagomba gukora imbaraga Jetiri nawe ati rero nimba ushaka gutabara so bigaragaza turamwica nuramukunzinze turamwica nuramukunzinze ndamureka ningutsinda turamwica gatangiye guco rero arangije aramuzengunutsa hasi haraka dore akeba kagiye wamugarura ikigabo bakinaze hakuno Oscar koko please subscribe to my channel avaneyo manzisi kungufu bayita Taichi ikoreshwa n'umugabo wita Oscar kina kungufu aho hirya mu Rwanda mu biryo dore ikigabo kiramukubita kiraskwata dore Jetiri aramuboroka umugabo ikigabo ni Jumongo baragikubise Jetiri wa mundu we Taichi filime ndakundi yiswe You Must Study Taichi Techniques yo ni kungufu kigabo Jumongo bamukubitiye muri kungufu ya Taichi wa mugabo wa mundu we urebe iyi filime ndakubwira ibintu nta mikino ikigabo kirangije kimwoherereza abapambe babiri Taichi arababoroka aravuga ati rega Uganda nawe n'umuzi dore kiramuboroka raka yo seraka dore amwohereza ubundi bupambe butatu bwose abushira hasi kamwe arakazengurukisha ati we uri ikiziga umushingura mu izina ry'ubwirasi yohereza ubugabo wa mundu ubugabo Jetiri arabusandaguza arabukubita ati nundi musi nta mikino ingwanyi Jetiri agafilime ndakundi kiswe You Must Study the Taichi Halako harazizana nizo mu kibuno zose ngaho koko ati mutazaba ngaho ndababuza ati bujya rero reka ngubwire haraho ubwanga ati ndetse n'umusozi bigera bigatandukana uri mubi nanje ngaba mubi hamunaga muri za drum drum zikozwe mu byuma arangije amwohereza drum arangiza azihereza order format order uramubona system ya Taichi koko arazimusubiza araziboroka iya nyuma imunaga hakuno izo ni drum ati uyu munsi ugomba gupfa barangije baja kugatete sasa uyu bamwita Jumongo aragwanirira se naramuka atsinze Jetiri ise arabaho Jetiri namutsinda ise bara muri gasura ukurikira agafilime kajya mbere Oscar nazibazaniye koko nazibazaniye
barangije baratangira dore akazi ikigabo shaho kiramuzonga ni Jumongo umukara kuri Jetiri. You must study the Tai Chi. Ni system njasha wa muntu. Ese ari Jumongo na Tai Chi murabona ari inde rwose uri mukuru? Njewe ndabona ari Jumongo kuko ashaka gutabara se. Ise bamugize imbohe. Reka turore. Ise ategereje indwari kandi agiye gupfa. Jumongo akeneye gutabara se. Haraka akagabo barangije bagakorera ibyo mubona. Ndatekereza yuko atari byiza. Umugabo amusangamo mu gatete arangije avamo ucyo. Ingoto mu gatima barayimena arangije yerera mu gatete gucyo. Jetiri hari icyo bamuteye arakiboroka araza amudoma rimwe aramudoma undi hasi. Jumongo yarakubiswe ariko ndava kwizima akeneye gutabara se. Bamunaze hakuno hasi imbere y'abapanda. Ati murabona ibyo bari kungorera mwa bisirikare mwe. Kandi yigiza kiteri kuri bo ngati niwe fande wabo. Jetiri yamukojeje isoni yamwemeje. Ati ndamuri gasura ati nudatsinda ati ngusabye iminota 30 gusa nongere ngwane imbamanyaza mbaka nzinze Jetiri. Arangije afata kamwe aturabona ibyo bari kungorera. Ati mwana wanje urabona ibyo bari kungorera, gerageza undabare. Ati utibesha nawe ngakuri gasura. Bamushinguye mu izina ry'ubwirasa bireba. Aravuga ati ndagi utatsinzwe nuko bamwishe ise wa Jumongo. Bamushingura mu izina ry'ubwirasi. Ndetse umugabo ararakara umujinyagura tutukumba abandi babireba abapagasi ba Jumongo. Ati mwitonde ati mwitonde mudapfira ubusa mwabikomando mwe. Mudapfira ubusa mwabikomando mwe mutuze hano twajemo ararakara umujinyagura tutumba araza kwatakira Jetiri amukorera ibintu bitabaho. Dore agukubitira akagabo hasi bakadunze ingabaro barakubita imbavu barazimena shaho baragukubitiye akagabo. Jumongo yarakubiswe uwo munsi yarakubiswe wa muntu Jumongo. Abasirikare bo baraho baramutumbira ikirangije kirahindukira. Ahubwo nabyo ibisirikare nabyo biva kuri Jumongo bitangira gushigikira Jetiri. Ati Jetiri intwari. Jetiri kigira umujinya kirangije kirakuzira. Ati dore umwana yocoga mwana wanje. Ati naratojwe. Jetiri amuboroka bokage. Osikari koko nakabazaniye nditaye. Arangije Jetiri ati sha ati Jetiri bose bigiriye kuri Jetiri bose bavuze koko ndandwara urimo. Kigabo carebye Jetiri aramubwira ati burya rero reka ngubwire hari aho umwaka utandukanya n'umusuzi. Umusuzi ugatandukana n'umwaka nubwo byose binuka. Twese twize ku nguvu ya Tai Chi ariko iyanje yoko kirakazi iratangaje. Haramureba burya Jetiri burya yanagira imvugo. Ikigabo wagwenda bari bahagazeho kirangije kimukubita ibisongo by'amacumu kizi ngo camurangije. Ujya Jetiri byose yaramedita nuko yavuyemo. Ikigabo nuko camunaze kimunaga hakuno ng'umupira bose. Jetiri kirongera kirasubiriza shaho camukubita kirongera boronyaje camukubise ngabaro. Ibigabo byo byose byigiriye ku ruhande rwa Jetiri byibereye muri Jetiri. Ikigabo cyo cyasigaye kuri nyakamwe baragikaraga wa mundu baragikaraga. Ese ubundi kiraruhira iki rwose yarangije kuri gasugo akinaga mu macumu. Aga filime nuko ngarangije. Kuri subscribe to my channel ubundi koko twitwikire bikongoke kandi twizamukira kugira indege itaduziga. Jetiri birangiye bose barangije bamuha icyubahiro baravuga twese rwose turemeye ubaye umwami wacu.
ati ni wewe twimitse. Barangije baritaza bamuhereza inzira. Umwami agomba gutambuka kandi agaherezwa icyubahiro cye. We yarerekeye barerekera agafilime rwose nuko ngarangije. Utamba subscribe koko yamba icyo kurya. Icyo ni ikibazo nibaza. Ni Oscar ndabakunda cyane. Harangije Jetiri akuviraho ava hamwe na wa mukobwa warurandaseshe wa Jumongo.